urukundo n'ibigisha ishambe kwifurije kuri wowe wahisemo gukurikira Isango Star TV muri gitondo cyo kuri uyu munsi. Nizera ko mu bice bitandukanye by'igihugu hose uhereriyemo, nizera ko umeze neza kandi ukomeje no kugubwa neza ubikesha Isango Star TV ukurikirana gahunda zitandukanye. Kadushimire aba batwandirije muri gahunda zigiye zinyuranye ndetse n'indimi za nizera ko zagiye zibanyura kugira ngo mwinjire mu mwaka w'ikiganiro mumeze neza. Katubisigura ko badukerewe iminota mike ariko mye burya ibyumure kugerageza ukabona gutangira kabimeze neza kugira ngo nyine serivisi tubagomba tubibahe imeze neza, ari amajwi n'amashusho bibagireho bimeze neza. N'ikiganiro The True Service ngo hayemo ikaze mwifuriza n'abageze mu kazi nyaboneka kugerageza ukanoza ukakira neza abakugana ukabahanyira serivisi nziza. Niba nawe uri umukira cyangwa umugenerwabikorwa ugira uruhare muri serivisi uhabwa, ariko twatangije kampeni yazana impinduka nyine kuri serivisi uhabwa wowe n'ibihabwa ari nziza uyishime birumvikana, ariko mu gihe wahaye serivisi mbi uyihakane uyinenge. Nyaboneka ntunayishyure serivisi mbi, nta mpamvu yo kwishyura burya ubuteza imbere nyine ibyo utanga serivisi mbi. Murabizi ko rero muri iki kiganiro ntabwo mba ndi njyenyine, muri kumwe na Fiona baramutse gute? Namutse neza Eugene, rakanize neza ko umeze neza cyane nawe. Iri kugenda biza ku munsi w'ejo nari ndimubwira abakurikiye abakunzi b'ikiganiro cyacu mbabwira nti murabona ko ndi njyenyine, mugenzi wanjye yarwaye, ariko reka dushime Imana ko wamaze gukira kandi umeze neza cyane. So tubongeye kubaha ikaze rero abakunzi b'ikiganiro cyacu, ikiganiro kigaruka hanini cyane ku mitangire ya serivisi. Turabashimira cyane byimbitse ndetse byimazeyo. Mwebwe mwese mugenda muduha ibitekerezo bitandukanye, mugenda mutwagura cyangwa se mugenda mutwereka ko mu by'ukuri tuba turi kumwe gatanu, kandi angana ntabwo twabura kutabashimira. Tugiye kubana namwe guhera kuri iyi saha kugeza ku isaha ya saa yine ikaze. Yes, ntabwo turi twenyine, mumaze kumenyera ko muri iki kiganiro tuba turi twenyine, ahubwo tuba turi kumwe n'abafatanyabikorwa bagiye batandukanye, aho tuba tubanza kubatumikira kugira ngo tuze dusesengura mu gice cyacu cya kabiri, dusesengura insanganyamatsiko mu tuba twabateguriye kuri uwo munsi, ko namwe mukaba mwabiduhamo ibitekerezo ari kunyura ku mbuga nkoranyambaga muri kubona kuzanya ukabasha kuduha ibitekerezo kugira ngo mube babashe kutugeraho muri iki kiganiro. Ntabwo turi twenyine, turi kumwe na Sabi Ami Company Limited. Iyi ngiyi ni kuzanira kamambiri umoja. Niba niza ko nta muntu wakuze atambaye kamambiri za umoja zari mu mabara abiri, iry'umutuku ndetse n'iry'uburu, nta muntu wakuze ratambaye kamambiri la umoja. Kuri ubu zizanwa na Sabi Ami Company Limited, ariko ntabwo ari kamambiri umoja gusa, hari na pantofle nziza cyane zikoze muri plastike nziza cyane za kurinda amazi, ndetse na bote ubwo baba bahinzi nyine n'abantu bagira muda mu bishanga. Nakwereka nyaboneka ugane amashami mu gihugu hose atandukanye iyi product za Sabi Ami Company Limited wazihabona mu gihugu hose, ariko ndibutsa n'abantu baba bakeneye kurangura kugira ngo bicuruze, cyangwa afite nk'uruganda agiye ngo agurire abakozi be bote ari benshi, cyangwa afite ibyo akora byinshi agira ngo agurire abakozi benda bote, cyangwa ari nk'icyo by'amashuri gikeneye kugurira abanyeshuri pantufle, cyangwa n'abandi akeneye kurangura cyangwa kugura ibintu byinshi cyane, bagana iduka rya Sabi Ami Company Limited ahangaha mu mujyi wa Kigali imbere y'isoko rya Nyarugenge, niho iryo duka riri. Ukibasha kurangura ariko utanakeneye kugira ngo uhagere ukeneye ibindi bisobanuro cyangwa unahamagare, ibyo ikoranabuhanga ryabyoroheje kugira ngo bikugezeho, wahamagara kuri nimero 0788524046. Ahongaho ni Sabi Ami Company Limited ikuzanira nyine mu Rwanda kamambiriza umoja. Urakoze cyane Eugene. Ahangaha ntabwo tuba turi kumwe na Sabi Ami Company Limited gusa, ahubwo tuba turi kumwe na Umoja Travel Agency, aho bakubwira bati nyamuneka kuri kijyanye na serivisi nziza cyane, dore ko n'uyu munsi aribo turi buganire Eugene. Yes, nibo batumirwa uyu munsi kuri serivisi ijyanye n'iyo n'abantu bacuruza ibyo amatike y'indege ndetse n'ibindi, ariko muri serivisi nyine baduha umunsi ku munsi cyangwa babaha umunsi ku munsi tukabwira niba ukeneye viza yo mu gihugu cy'Ubushinwa, dore ko ku buryo umwihariko viza yo mu Bushinwa kwibona ibigoye kuri bo ni umwihariko kugira ngo ni viza yo mu Bushinwa. Icyo ni kimwe. Ikindi ukeneye nyine itike y'indege byihuse, yaba ari ukugira ngo dore ko mu minsi burya isoza umwaka abantu bakeneye kujya muri vakansi, n'abandi bakeneye kuza, itike ishobora kutayibukinga hakiri kare, ugasanga igihe kirageze urayibuze, ariko baragufasha rimwe na rimwe ugasanga serivisi zawe zigenze nabi, cyangwa se uravuze ute se ndagaruka yo ese ndabigenza gute se ndaca he. Ahangaha ni ahandi twakurangira. Yes, ni muri Umoja Travel Agency Company Limited bakakora ahangaha mu mujyi wa Kigali nyine, muri inyubako y'abantu azwi ku izina rya kuri la bonne adresse muri etaje ya mbere. Uzabuta ubona icyapa nyine kuri wa wundi ukeneye kujya mu mahanga, ukeneye viza cyangwa ukeneye kohereza ibintu hano kora made in Rwanda, ukeneye kohereza ibintu byawe mu mahanga baragufasha ukabyohereza, ukeneye no gutumiza ibintu mu mahanga bikava bikakugeraho nabwo baragufasha. Ibyinshi cyane ni ibyinshi cyane bagukorera serivisi nyinshi, dore ko tugeze no mu gihe cy'iminsi mikuru ndetse turi bube tuganira nabo. Ni ikibazo nako bagenda
mwese mu byukuri nko muri iki gihe tugezemo cy'iminsi mikuru nta kuntu babara teganyirisha umukiriya wabo cyangwa se igabanyirizwa mu buryo runaka mukanya turabakira bityo bagende babitubwiraho nako kunshuka bakenenda kugira ngo ayabe yabavugisha wenda ukeneye service imwe mu byo bakora utiri uhagira ukeneye ku bindi bisana kugira ngo babaze wahamagara kuri nimero 07 8 50 98 300 ngo ndazisubira muri 07 8 50 98 300 ni muri Umoja Travel Agency Company Limited. Urakoze cyane ahangana ngo tuba turi kumwe na Umoja cyangwa se na Sabi Amil Company Limited gusa ahubwo tuba turi kumwe na Sina Gerard akugati nyamuneka mungane mu mashami yanjye yose atandukanye dore ko amashami yose ari mu ntara zigize u Rwanda hano se wabona product ya Nyirangarama wabona ishami rye si no kuvuga ngo ishami rye gusa yego nari ngiye kubikomoza ahangana muri boutique wa muntu wavuze ati ngiye muri quartier runaka ngiye kwikorera akaduka rya kanje usangamo products zitandukanye za Nyirangarama dore none aka ibiri ikiri kwisonga kuri uyu mwaka na karusho kandiriwe icupa ryiza cyane cyangwa se ibikoresho bitandukanye muri rwego rwo kugira ngo umukiriya cyangwa se nyirubwite atekerereze umukiriya ari nacyo kimwe mu ngenzi mu bijyanye n'inozwa rya service yes nk'uburarikira niba uri umucuruzi rero kuba warangura nyine ibikorerwa ngaha mu Rwanda bikorwa na company na entreprise urwibutso nyine hari kuri Nyirangarama kwa Sinagera birumvikana ikeneye kuba warangurayo cyangwa guhamagara bakakugeza ibyo wifuza wahamagara kuri nimero yoroshye cyane ni 07 8 50 98 300 ubundi gatukiraho ibihumbi 700 ngo nize 07 8 50 98 300 nimero yoroshye cyane wagufasha nyine ukeneye kuba warangura ibikorwa nyine mu Rwanda bikorwa na entreprise urwibutso nyine hari kuri Nyirangarama kuri ngo wabivuze na akarusho kari ku isonga kabisabe kubanga ibyuma rero dutumikire aba badutumye no mu buryo bucurangitse kwakira n'abatumirwa bacu dusengure kuri insanganyamatsiko tubaraka mu kanya kabanga byose ni Nyirangarama yaba makwe iminsi mikuru cyangwa se wakira abashyitsi ntutangwe kuri Nyirangarama akanoza ngendo kuri ibyo byose n'urwibutso w'inshuti kazakuzirikana ubuziraherezo byose bikomoka kuri za mbuto z'umwimerere akabanga gakomoka kuri rwa rusenda piripiri ndetse na karusho inzoga y'umwimerere va mu bitoki kandi byose bifite uburyo ye buzuye intunga mubiri Nyirangarama Nyirangarama reka tuvuge ukuri n'abandi baze kukureba tabagire n'ibyiza bya Star Time tsindira ibihembo buri wa gatanu irimo televiziyo dijitali ya rutura ibikapu amakayi n'amakaramu imipira ndetse n'amakarita yo guhamagara biroroshye cyane ku muguzi mushya gura dekoderi ifite antene mbere yaguraga 2029 ubiragura 2020 tuguhe na classic buke ifite sheni 68 ku buntu cyangwa ugure dekoderi ifite dishi y'igisahani ku mafaranga 30 tuguhe amezi abiri ya bone murebe sheni zose kandi rero ntucikwe no kugura televiziyo dijitali twakubise hasi ibiciro ya pusi 24 iri kugura 139 noneho ya televiziyo ikunzwe cyane ya pusi 32 iri kugura amafaranga 179 ku muguzi usanzwe gura bonuma y'ukwezi Star Times kudabagize n'ibyumweru bibiri wirebera bonuma yisumbuyeho ku buntu ku muguzi umaze amezi abiri arenga ataragura ifatabuguzi gura bonuma y'ukwezi ureba amezi abiri cyangwa ugura amezi abiri
ureba meza ne besi ugura yose turagukubira kabiri ntukikwe ni promotion udabagire n'ibyiza bya Star Times kuva tariki enye z'ukwezi kwa 2019 kugeza 31 z'ukwezi kwa mbere w'2020 abatsinze bazajya batangazwa buri wa gatanu kuri television BTN isamoya n'igice kugeza saa 2 z'ijoro. Waba warigeze kugira inzozi zo kwambara ukaberwa ngo buri wese kubaza uhahira Gana Bride Image maze kwambike ukabyinzozi zawe barakwambika ukubona wese akakubwira ngo wambaye neza. Wow, waba ufite ubukwe uri umukobwa se urashaka ikanzu nziza ibi byose nta handi wabisanga uretse muri Bride Image. Bride Image ni duka ryambika abageni rikorera mu nyubako y'isoko rya Nyarugenge ni mu etage ya kabiri umuryango wa 64 tugufitiye amakote meza amakanzu y'abageni ikindi kandi iwacu umukiriya n'umwami ukere ibindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero 0788 41 25 04. Bride Image kukwambika ukaberwa niyo ntego yacu. Wow. Star TV rero ugikomeje gukurikirana ibari ushobora kuba rufunguye inyakira amashusho ya Mikano Kanya ni ikiganiro the true service ukomeje gukurikira aho twatubwiye ko tumukira aba batumye kutubwira ngo nawe byo ukora umunsi ku munsi gana Isango Star ya bari radio ndetse na televiziyo tugufashe kumenyekanisha nyine ibyo ukora dore ko umumera z'umwaka nyine n'ibiciro biba byagabanutse ibiciro kwabikubise nyine hasi kugira ngo tubafashe kugira ngo nawe mutere imbere rero kandi iterambere ukesha rero Isango Star TV n'umwareko n'ubukenere kugira kugira ngo utugane dukoranga mu soko rya Nyarugenge muri etage ya mbere watu wajibura wese ati Isango Star TV korera cyangwa radikorera he bahita bakwereka cyangwa ukareba umukozi wari wese ufite contact wahangaha akaba gufasha kugira ngo ubashe kwinjira nyine muri iryo gabanyirizwa utesha Isango Star ya radio na televiziyo. Twatubwiye ko tuza kwakira abaturage bacu aho tugiye kugura service ama company cyangwa ibigo bitakora service yo gucuruza amatike ndi cyangwa ibyanjye nyine n'ingendo ariko zo mu kirere mu Rwanda iyo service bagize kuri rwego bayinuza aho tutari kwenyere turi kumwe n'abakozi guturuka muri Umoja Travel Agency Company Limited tuba twakira aha mu kiganiro cyacu de true service yagwe namereye iburyo bwanje ni kumwe na Mutoni Scovia akaba ari umukozi ushinzwe imikorere muri Umoja Travel Agency Company kazi mu kiganiro cyacu. Yes, nkurikije ni umuso bwanjye ndi kumwe na Rwihimba Celestine akaba ari umukozi ushinzwe kumenyekanisha noneho ibikorwa nyine bya Umoja Travel Agency Company bitegira ngo izi mpande zombi turi kumwe umwimikorere undi kumenyekanisha n'ibikorwa travelamo ikintu kizima kijyanye n'ikiganiro cyacu turi kora se service muri rusange uko inoswa muri rusange kazi mu kiganiro cyacu tubahaye ikaze muri ikiganiro. Mu by'ukuri mugenzi wanjye aravuze ati tugiye kuganira hamwe cyangwa se icyo turimo tugenda tuganiraho ni ikijyanye n'iminongeze ya service izi service zikora cyangwa se zigenda zigaruka hanini cyane mu bijyanye no gutwara abantu ariko mu kirere sinzi niba ari abantu n'ibintu muradusobanurira ariko ndizera ko ari abantu n'ibintu. Murakoze cyane. Duhereye iburyo bwanje ahangana nakwibarize se mu by'ukuri iseriste nkamwe mu mamaze cyangwa se mukora ibijyanye no kumenyekanisha ibikorwa mu bijyanye n'uko mukora mu by'ukuri iyo wumvishije ibijyanye na service inoze cyangwa se iyo ujya kugenda uvuga uti twebwe mutugane dufite ABCD ubona mu by'ukuri muri iki kintu kijyanye ni service mukoramo mubona mumaze kugera hehe? Murakoze cyane. Ubundi mu Rwanda hari urwego turiho kubijyanye n'amatike cyangwa se n'ingendo zo mu kirere ntabwo wakugereranya n'ibihugu by'i Burayi cyangwa muri Amerika. Ikintu cya mbere rero kibanza kugira ngo umuntu yiyumvemo serivisi ugiye kumuha ni ukumusobanurira ukamubwira kuko hari n'umuntu uvuga uti se nzinjira mu ndege ntaninjira muri ubwa mbere
na sogokuru atagiyemo cyangwa se na data nta muntu wo muri family ugeze ijyamo. Ikintu cya mbere rero tubanza gukora ni ukumvisha wa muntu ibyo agiye kujyamo ndetse n'umumaro wabyo. Yamara gutinyuka noneho akiyumvamo nyine ko agiye guhabwa serivisi nziza ariko amaze kubyiyumvisha na ubwe. Akumva ko nta mpungenge, akumva ko atazabura hari umuntu uvuga se ningera kuri iki kibuga ahantu ntazi umuntu ahantu uramukonnectinga ukamwereka abagiyeyo ukamuhuza nabo ukamwereka n'amakuru ahari. Hanyuma amara kumwumvisha bya bintu ko bifite umutekano biri safe muri make umunyarwanda akinjira muri gahunda yo kugenda mu kirere ariko atarabyumva ntabwo ushobora. Niyo mpamvu rero abakora amatike y'indege cyangwa se abakora izo service ikintu baba bagomba cyangwa se tuba tugomba gukora ni ugutinyura abantu ukamwumvisha ko ari safe ukamwumvisha ko bya bintu abisanzwe ari nk'uko ajya muri Nyabugogo agatega bisi ari nk'uko ajya i Remera agatega bisi hanyuma amaze kubitinyuka akamva arabisobanukiwe akumva ni ibintu bisanzwe yagiye rimwe abo muhamya w'abandi. Aha ngaha hari imbogamizi ashaka gukora nazo bwa mbere akibagana akavuga ati se mu by'ukuri nkanjye ufite ibicuruzwa hariya Nyamasheke ariko nkaba nifuzaga kujya hariya nje muri Umoja mu by'ukuri ese ikintu kijyanye n'indimi communication nkamwe nk'abakora zino service ni igiki mumufasha kugira ngo yumve ko atazitinya nagera hariya umwihariko wenda wacu nko muri China tuba dufite yo office hanyuma no kuvuga ngo uyu mukiriya wacu agiye kuva mu Rwanda ajya China afite icyo kibazo tugomba kumuhuza n'abari muri China yagera Gwanzu bakamwakira akisanga agasa nk'aho n'ubundi avuye mu Rwanda ariko hari urundi Rwanda arakandi gace ku Rwanda asanga muri China bakamwakira bakamwereka amasoko kuko hari irumba ntago haba haba isoko rimwe abari ahantu hari ibicuruzwa by'umwihariko tubwiye nk'imyenda hari ahantu wayisanga amamashini hari ahantu wayasanga abakeneye wa muntu bavuga ururimi rumwe kandi akanumwereka ko ari uwiwabo ndetse akanamana ya serivisi nziza mu bijyanye n'igiciro cyangwa se kuko hari igihe bashaka kuvuga ati njye ngiye hariya ariko ku kijyanye n'igiciro bashaka kumenda cyangwa se gusanga bana nk'ibyo mu buryo butandukanye. Icyo ni cyo nari kuvugaho nano hari igihe ushobora guhura nabo bita abanyoni amabandi akaba yakujyana ahantu akaguhendesha kugira ngo waze kugaruka bamuha amafaranga nyuma ugiye. So bimwe mu byo tuba tugomba gukora ni ukumufasha kubona abantu b'abanyakuri akamufasha akamugeza ahantu hamworoheye ku buryo nawe agumana ya nyota yo kuzasubirayo. Umunyarwanda yaza kumva gusubirayo arabishaka kuko yabonye ibyo yashakaga kandi abibona ari byiza kandi bimuhendukiye. Yasokoze cyane Celestin rero tugarutse kuri Iskovia iragwenda wafasha abadukurikiye twivuze nk'abanyamakuru ati serivisi mutanga muri rusange ariko burya yikorera ikiguzi azedi kuri serivisi mutanga iragwenda ufashije inyuriye mu badukurikiye serivisi mutanga azedi kuko twagarutse ku kijyanye n'amatike y'indege gusa ariko nicyo twari duhera ko ndakeka ko atari zo zonyine ufashije abadukurikiye muri aka kanya izo mutanga muri rusange neza. Murakoze cyane. Serivisi dutanga muri rusange icya mbere ni amatike y'indege, icya kabiri dufasha abantu gushaka visa za Dubai, tubashakira visa za Dubai, tugashaka tukabafasha no kuba babona iza China. Ubwo hari icyo abantu bakunze kuvuga ati visa ya China ubundi iragoye kuyibona, ariko ni iki kigoye kuyibona? Impamvu igoye kuyibona ni uko baba batazi ibisabwa kugira ngo bayibone. Iyo baje batugana tubashakira ibyo bisabwa noneho bikaborohera kugira ngo babone iyo visa. Ese handi Scovia nk'abanyarwanda ni bangahe bimaze kwakira cyangwa se wena sinzi niba umubare ufite mu mutwe ku buryo tubwira uti nk'abanyarwanda mu Rwanda bamaze gusobanukirwa ku buryo hari habaza bakadusaba nka visa ijya muri China? Tumaze gukorera aba ntabwo namenya ngo umubare ariko ni benshi bamaze kuzibona ndetse bamaze no kugenda babisobanukirwa rimwe na rimwe bagasobanurira bagenzi babo wenda bagenzi babo ntibanyurwe n'ibyo bisobanuro batugeraho tukabasobanura tukabereka uko ibintu byose bikorwa. Ikibazo cy'amatsiko Umoja Travel Company imaze igihe kinini gite? Imaze imyaka umunani. Yagira kumvikana ko hari unaribonye imyaka umunani ni myinshi cyane, hari unaribonye afite muri kano kazi. Noneho tugaruka ku kijyanye n'iserivisi ariko mbere nka Umoja itangira imbogamizi yari irimo umuntu wifuza kujya hanze kubona amatike, izo mbogamizi buryo umuntu utangiza business mwiza nuza
akarebera se imbogamizi n'iyi nakayikemuye gutyo ugereranyije ahashize mu myaka 8 10 itambutse imbogamizi zari zirimo ugereranyije ubu ngubu ko mwabikemuye izi kugira ngo nukurikiye nudukurikiye iyo serivisi ko mwagerageje kwinjira imbogamizi zari zirimo ikintu cya mbere ubujya abacuruzi cyangwa bakiriya inshuro nyinshi bakunda kurebaho bakunda kureba bakavuga ngo iyi kampani imaze igihe kingana iki ese iyi kampani zaduhereza serivisi twifuza izo mpungenge nizo bakunda kugira ariko bitewe n'uko twagiye tubahereza serivisi zitandukanye kandi zikabanyura kandi tukabasobanurira tukabaha amakuru nyayo bagiye barushaho kutwizera ugenda ubona yuko at least bagenda basobanukirwa bagenda babwira bagenzi babo kandi serivisi zikagenda neza ubwo wenda unyagare ko nakwibanzeho cyane hari umuntu ugeze kumaze ikibazo cyo avuga ati ikibazo cy'amatsiko nicyo wabwira umuntu kugira ngo agufate nk'umwizerwa icyo wabwira umuntu akafate noneho namwe nk'umwizerwa muri iyi serivisi umuntu ubundi umukiriya cyangwa umuntu uje kugana umuhereza service ukamusobanurira kuko buri muntu wese afite uko atekereza nuko afata ikintu ariko hari umuntu ushobora kureba cyangwa akareba uko umuhaye service ubwa mbere wenda muhuye akareba ukuntu umubwiye amakuru kuko uwo muntu nubwo aje akugana agushaka icyizere hari ahandi aba yaranyuze so yarebye ukuntu umuhereza amakuru umukoreye service umwakiriye ashobora kurushaho kukwizera urakoze cyane arakoze cyane Scofia ati mu by'ukuri ukuntu wakiriye umuntu ari byo tujya tuvuga tuti niba uje gusaba serivisi ku muntu runaka banza umurebe mu maso urebe uko agusobanurira bityo bishakukuremamo icyizere cyo kuba ugiye guhabwa icyo uje ukeneye cyangwa se icyo washakaga ahangaha ntabwo nabura kutibariza bwana Celeste mu by'ukuri iyo urebye nk'abanyarwanda aho tuvuye naho tugeze mu bijyanye no gukoresha ikoranabuhanga ndize yanashidikanya ko hari benshi cyane mutumiriza mukabibazanira wa munyarwanda atahagutse ngo ajyeyo so ahangaha nakwibaza ese mu by'ukuri ubona nk'abanyarwanda nkawe ugenda uganira nabo ubereka serivisi mutanga ubereka ko ibyo byose bishoboka mu bijyanye na serivisi yanyu inoze ubona nk'abanyarwanda bamaze kubyumva ku ruhe rugero abanyarwanda muri rusange ahubwo umuntu yanabashimira ni abantu badapta vuba bakira ibintu vuba kandi bakihuta ugereranyije n'umubare nko mu myaka itatu ishize w'abanyarwanda bashaka kujya kurangura mu bihugu bya kure Ubushinwa Dubai ukagereranya n'uyu munsi ubona ko ari ibintu bitandukanye cyane wenda nkeka ko ikibifa ikituma byo byihuta ari gahunda zo government ishyira ibashishikariza kubegereza uburyo bworoshye bwo kuba bagenda kubona amaviza byoroshye nibindi ariko abanyarwanda muri rusange bamaze kujya ku rwego rwiza rwo kuba batinyuka yagenda akajya muri China hari n'umuntu ujya muri mu Bushinwa rimwe ubwa kabiri akagenda nta n'umuntu ashaka kubaza ngo akagenda rimwe riba rihagije akagaruka yahamenye rero navuga ko tumaze kugera ku rwego rwiza cyane hari ikibazo mu mwarimu wa Jescovia wenda cy'abantu dukore tumaze gufasha kubona visa keretse nko mu cyumweru wenda niba umuntu abona imibare nko mu cyumweru dushobora kuba dufasha abantu nka 25 cyangwa 30 bashaka viza za China ubwo rero urumva urwego abanyarwanda bagezeho kandi ugasanga urwego avuyeho hari icyisumbuyeho niba uyu munsi yatse viza ari ubwa mbere ugasanga ubutaha hari icyo afite yamenye bikanokorohera kumufasha navuga ko rero muri rusange abanyarwanda bagiye kugera ku rwego rwiza cyane aha ngaha noneho reka turebe kuri uyu muntu uri hirya cyangwa se uri mu nkengero ya Kigali Celeste mu by'ukuri iyo tuvuze umuntu ushinzwe kumenyekanisha hari inyota cyangwa se hari intambwe uba ugomba gutera kugira ngo nawe umuntu warusize abyumve cyangwa se abimenye nka Umoja Travel ni igiki mukora kugira ngo ibikorwa byanyu serivisi nziza serivisi inoze igere ku muturarwanda wese tugira igihe nka kabiri mu kwezi cyangwa rimwe by'igihe marketing team igenda duheruka i Musanze mu byumweru nka bibiri bishize so tugenda dufata imwe mu mijyi irimo abacuruzi tukavuga ni Musanze Rubavu Rusizi bitewe n'umujyi nyine tubona ushobora kuba ufite abacuruzi bakeneye kujya mu Bushinwa tukagenda tujyayo rero team ikamara nk'iminsi ibiri cyangwa itatu akenshi dukunda kubikora guhera kuwa kane no kuwa gatanu tugafata iminsi ibiri tukagenda tukabaganiriza tukabwira ibyo dukora kandi ubona ko bigenda hari abakiriya benshi dufite biri Rubavu ukabona nk'ubu abakiriya wenda navuga tuzi neza bacu
dufite abakiriya bahoraho 20 birubavu gusa aragomba kakubwira ati njyewe kuwa gatanu ndashaka kuzaza gusaba visa negurira ibisabwa akaza akava Nyabugogo ahitira kuri ambasade ibintu byose wabiteguye ku buryo biranashoboka ko aza akadepoza agasaba ya visa agataha agasubira i Rubavu mu mirimo ye tugenda tubegera ku buryo bushoboka aho tutaragera naho turimo turabitegura wenda navuga nk'irusizi twagiyeyo rimwe hashize nk'imyaka ibiri ntabwo duherukayo ariko naho turimo turaplaningira vuba bishoboka yagira wenda tugarutse kuri Scovia iyi serivisi muduha umunsi ku munsi ni ryari utekereje ushobora kuba warabyize cyangwa warabihuguriyemo uburyo umuntu akora mu kintu abazi ngo igihe iki n'iki kintu nakirogeje cyangwa igihe iki n'iki nakishe ushobora no kureba umuntu no kugikora aho atura umuntu hariya gikoze neza hariya irakishe muri rusange iyi serivisi yanyu ijyanye na gucuruza amatike y'indege ndetse no gushakira abantu mu biza byo rusange ni ryari wumva ko yanoze ni ryari wumva ko yapfuye igihe wabigeze ubiduhe mu ngiro wenda watsina umuntu ako ndaje mwakira ubiduhe mu ngiro murakoze cyane igihe serivisi yagenze neza igihe wakiriye umuntu ukabona arabyishimiye noneho wa muntu yagenda ejo akazana undi mugenzi we ni ukuvuga ngo icyo gihe serivisi iba yagenze neza noneho igihe serivisi bitagenze neza ni cya gihe ushobora gukorera umuntu serivisi wenda akagenda ntanagaruke cyangwa yanagenda yakohereza undi kubera ko wenda agomba kuza iwacu tugomba kumufasha gushaka visa akavuga ati runaka yarambwiye ariko ngo hano ntabwo byagenze neza ya ukamusobanura bitewe kuko burya abantu bagira imyumvire itandukanye umukiriya ushobora kumubwira ukamusobanura nk'ikintu we akumva si icyo yumva kuko izo mbogamizi nazo tujya duhura nazo umuntu akakubwira ati ndashaka itike yo kujya ahangaha aya matariki ukabikora ejo akakubwira ati ntabwo hari aya matariki nakubwiye urumva icyo gihe uko byasa kose umukiriya muzagirana ikibazo ariko icyo ukora uramwumva nyine ukamwihorera ukumva ko serivisi yawe wayikoze icyo ugomba gukora ubutaha yagarutse ushaka uburyo byibura ushobora kumwumvisha neza ukuntu ibintu byose bigenda cyangwa mbere y'uko unamuhereza iyo tike cyangwa unayimukorera ukongera ukamusubirishamo ya matariki bakubwiye ati harya warambwiye ngo uzagenda iki gihe kiniki ntumubwira nk'aho wenda wabyibagiwe uramubwira kugira ngo wewe wumve yuko kuko ibyo yakubwiye ari byo wakoze kugira ngo ejo cya kibazo mutazongera kukigira ikivumvikana serivisi wenda tukira ahangaha nibyo koko umuntu wa serivisi akiri aho ngaho kuyati Scovia my service inoze icyo gihe bikubakamo iki kiri noneho ibyo koko wayitanga akakunenga nabwo yakunenze bikubakamo iki birakubabaza bikubakamo iki izo mpande ya urakoze cyane ni ukuvuga ngo umukiriya iyo muhaye serivisi akambwira akanshimira akambwira ati urakoze cyane bituma noneho ndushijeho kumva nkunze akazi nkora bigatuma noneho narushaho kumva nakwakira abandi kandi nabo nkabakira neza umukiriya rero iyo akugaye birakubabaza ukavuga ati kubera iki ntabigenje gutya ya ariko bigatuma nanone icyo bikwigisha yuko undi muntu uri buze nyuma ye ugerageza guhindura wamuhaye serivisi arakoze cyane ahangaha nakwibariza hari umuvandimwe umwe dukorana ndetse hano ku isango hari ikibazo yari arimo yibaza aravuga ati ariko ubundi nk'abantu bakora muri iyi serivisi mu bijyanye no gutwara abantu n'ibintu mu kirere mu by'ukuri bo baba barigeze cyangwa se baba barigeze kuba babikoramo kugira ngo twumve ko ibyo batubwira kuko ari ukuri ese hano iyo mugiye guhabwa akazi mu by'ukuri ni igiki babakoresha cyangwa se ni izihe training mukora muri rwego rwo kugira ngo mwumve yuko ibyo mwinjiyemo cyangwa se akazi mwinjiyemo koko ari akazi muzi ndetse n'ibyo mugiye gutanga mubizi neza wakoze cyane ubwo ni ibice birenga bibiri hari marketing ni uruhande ku giti cyarwo ubundi kujya mu marketing ikintu ni ukuba ukizi kuko ntabwo naza waranakigiye ntabwo kugira ngo mu ndege uzicara ntazi uburyo nanjye wayicara ngomba kuba hari ka experience ufite k'ibyo bintu icyo ni ikintu kintu cya mbere kugira ngo ukomvisinge umuntu kuba ufite amakuru yuzuye akakubwira ati se nza checkinga ini gutya kuri aba ba checkinga ini binjira
ugomba kubizi neza uko bigenda kugira ngo hari n'umuntu ubushaka ugendera kubyo bamubwiye atitaye kubyo bari bumubwire ku kibuga kandi njyewe Celestin yarambwiye ngo nzaca muri uyu muryango w'ibumoso ninjire mu rugi rw'ubururu akabikurikiza ngo abimubwire ati lagage zanjye zizaca hano zigende zigere imbere zisange imbere nuko ngo yagize ikintu gihinduka mu byo bamubwiye habari ikibazo nuko ngo rero niba urimo kumusobanurira ikibuga cy'i Kanombe ugomba kuba ukiza ugomba kuyapuditinga amenya ngo wenda bahinduye imiryango ese bahinduye aho abantu babakirira ukiyapudetinga icyo ni cyo kintu cya mbere nicyo kintu bagenderaho ubwo ngo bagiye kuguha akazi ese wa muntu afite amakuru wa muntu ari ibyo arimo arabizi no ku ruhande rw'amatekere rero narwo hari dukoresha ama systems ya ama systems wenda ni nkuko nagiranye wenda na mobile money ugomba kubuzi codes z'ama systems zisabwa kugira ngo wereze umuntu amafaranga cyangwa se kugira ngo bikurize umuntu so na wa muntu ugiye guhabwa akazi muri mu bijyanye no gukora amatike agomba kuba ari umuntu koko usobanukiwe systems kuko tujye tugira ikibazo bara mu matike y'indege ntabwo bihoraho birahindagurika so agomba kuba ari wa muntu uri willing kuba yahiga umwanya n'igihe wabuze kuko ushobora kukubukingira itike nonaha saa sita za kumanywa nka yibura byahindutse ibyo bijyabibaho so uwo muntu agomba kuba ari umuntu uri tayari kuvuga ngo ngiye kwiruka kuri ino puresi y'umuntu nari nabonye nari namuboneye wenda umwanya wa make uvuyemo akaba ari tayari kuba yabishaka na saa sita z'ijoro akaba ari tayari kuba yabyuka agashaka wa mwanya ibyo ni byo bintu by'ingenzi bikunda kugenderwaho iyo bagiye nko guhereza umuntu akazi n'umuntu ugomba kuba asobanukiwe ibyo agiye gukora kuko ni ibintu biri sisitematike ni ibintu ugomba kubuza kwanamushakisha yamwe na dusubire n'akaruhuko gatoya ku buhanga bw'ibyuma ngo turaza tunareba mu gihe wamukuriyetike ukayibukinga akazaza agasanga igihe kikagera cyangwa ugasanga muri sisiteme ntabwo cyangwa iyo tike hari undi wenda yagiyeho cyangwa ukundi byagenze nk'uko rutanze urugero uko bigenda iyo ukigiye wumva ko umukiriya ahita yifata nka serivisi mbi icyo gihe turaza tureba uko biza kugenda baduhe akaruhuko gatoya cyane dusome ku mazi ubundi tureke twinjire dukomeze n'ikiganiro tukuriyo ngingo nari kugarutseho Nibikiri ikibazo kuri wowe wifuza kujya mu mahanga waba uri umucuruzi umunyenganda nawe wifuza kujya gutembera mu mahanga ariko ukaba ukeneye ibyangombwa nka visa na tike byo mu mahanga nka Dubai ndetse na China dore ko ibonwa n'umugabo igasiba undi kuri twe nka Umoja Travel Agency Company visa na tike byo mu Bushinwa n'umwihariko kuri twe turabigushakira tukabikugezaho utigeze uva aho uri kandi ibyo byose tukabikora nta kiguzi duciye umukiriya kuri twe serivisi inoze niyo ntego si ibyo gusa tukanagufasha wowe wifuza kohereza no gutumiza ibintu mu mahanga tukabikora mu mutekano wizewe wadusanga aho dukorera mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Bon Address ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 0785098330 cyangwa 0785047234 Umoja Travel Agency Company hamwe natwe ntakure umurabyo uratinda
ni rwiza turashyira mu kiganiro the true service tukiri kumwe na bakozi guturuka muri Umoja Travel Agency company yo kwatanga service zo kugushakira abantu amatike y'indege ndetse na visa zitandukanye aho tukiri kumwe Scovia tukiri kumwe hari gihe kibaho umuntu akaba yagura itike ngo tugabisange nyina kayibukinga ariko muri systeme ikavamo ikasanga ivuyemo cyo gihe byatewe n'iki uramukira ko ashobora kwifata na service n'icyo gihe byatewe n'iki ese ni service yabaye mbi ese n'abikuza bikuze nabi byatewe n'iki musanye tubwe n'icyo mufasha umuntu niba bitewe n'abaho kuri iyo business ariko ni muzo muri rusange okay na ni kuvuga ngo mbere yuko dukore itike tubanza gukora booking so iyo tukoze booking dukora booking ku matariki umukiriya yaduhaye so hari igihe booking imara muri system ariko urabimenyesha ubwira booking umukiriya ukamubwira uti booking yawe izavamo igihe kinini ashobora wenda kudakomeza kubyitaho ariko wowe kubera ko ubibona muri system muri kanya uramuhamagara ukamubwira uti ariko booking yawe izavamo iki gihe kinini niba ugikomeje kugenda kuri aya matariki watubwira tugakora tiki booking yawe ntizavemo ya iyo wakoze tiki booking ntago ibikivuyemo booking ishobora kuba cancelled nyine kuko utakoze tiki niyo mpamvu bayikansoringa kuko hari abandi baba nabo bakeneye iyo myanya babashaka gukora amatike ubwo udufashije ukabona n'abadukiriye byumve imana mbi gikinga n'iki bifata igihe kinga n'iki kugira ngo n'udukiriye biterwa n'amatariki yegereje yuko umukiriya agiye kugenda ishobora kutarenza iminsi itatu bitewe n'uko wenda ari hafi kugenda bakaguha nk'iminsi itatu cyangwa iminsi ibiri cyangwa bashobora no kuguhereza amasaha nk'ubu ngubu umukiriya wenda uzagenda ejo ukoreze booking uyu munsi ntago barenza saa 8 batarayi canceling agomba guhita hari nubwo atakwishyura uwo mwanya ariko akakubwira ati nkorera itike wenda ndaza kuza kwishyura aje gufata tike ahangaha birasanisha cyangwa se birasa nk'umwe ejo twaganiriyeho mu by'ukuri turimo tuganira mbwira ukuntu byamugendekeye agira ati njyewe byarambabaje cyane kuba nari mfite tike yanjye sinari nzi yuko turi bunaganire nabo ni kwa kundi ubuganira n'umuntu ati usanga amasaha bari bamaye byari saa saba z'amanywa njyewe ngenda saa saba z'ijoro zo kuri uwo munsi ahangaha nkibaza haba habayeho miscommunication hagati y'umukiriya n'abakora iyo service cyangwa ni wa mukiriya mu by'ukuri butari wabimenya neza ibyo ngibyo twabibona ku mpande ebyiri yego uwo wamuhaye service ashobora kuba atamusobanuriye neza kimwe n'uko umukiriya nawe ashobora kuba atabyumvise neza ese ahangaha noneho nta kuntu mufata mukavuga muti abakatishije tike ya saa saba z'ijoro mbere y'uko mva muri ofisi zanjye turabanza duhamagara abakiriya bose twagiranye kuri uyu munsi cyangwa bari bugendere ijoro ku buryo bose turi bubabwire cyangwa tukabamenyesha twebwe iyo gahunda turayigira ku kazi ni ukuvuga ngo kubera ko amasaha y'ijoro inshuro nyinshi akunda gucanga abantu saa saba z'ijoro saa saba z'amanywa saa saba z'ijoro zikunda gucanga abantu cyangwa saa sita igomba kunanira abantu kubera ko biba ari undi munsi ashobora kugenda kuri wa munsi agasanga n'ubundi indege yaragiye uramusobanurira ndetse iyo tugeze ku kazi kare tubanza kureba muri sisitemu ni bande bafite gahunda yo kugenda uyu munsi ukagenda uhamagara buri muntu wese wambwira uyu munsi ufite flight y'aya masaha wenda nawe akibuka akaba yakubaza ati harya ndagenda sangapi ibyo ni inshingano zacu ni akazi kacu tugenda tubasobanurira ndetse wabona ari n'umuntu hari ukuntu umuntu aza kugana ariko ukabona ari umuntu utazabyibuka koko ibyo bintu ukamuhamagara cya gihe kigiye kugera ukamubwira uti aya masaha agomba kuba ageze ku kibuga cy'indege check in ndatangira uyu munsi cyangwa ukanamufasha ukamucekingira online nabyo birashoboka ashobora kuvuga ati buse ko mbona ukamubwira uti nta kibazo ugakumukorera check in online we akagenda ajya ku kibuga
bivuze ngo uyu mukiri ushaka kuba ahura n'izi mbogamizi zitandukanye mu bijyanye no n'amasaha guhindagurika cyangwa se ahangaha tubona hari igihe rimwe na rimwe usanga indege yagusize hari igihe biterwa na hahandi yafatiye tiki ashobora kuba atasobanukiwe bishoboka kuba n'uwo musobanuye nawe atamusobanuriye neza n'icyo kibazo kiva yes urakoze nina ugarutse kuri bwana Steven Celestine Pito yes Celestine hari ikintu twagarutse kare kijyanye n'icyizere kuba umuntu araje aguha amafaranga ye mayi kugira ngo akubake icyo cyizere bivahe kugira ngo akubake cyizere kugira ngo udukurikire wavuze ati abantu mu byaro ushobora kuvuga ati yewe ni aturuka ahantu kuri bati nakizera gute umuntu amuha igipapuro sinse nyinikira mu ndege ugenda ako kanya namuhaye amafaranga yanjye icyo cyizere ikintu cya mbere mbere y'uko wa muntu yemera kuguha amafaranga haba ari agace gato wenda katari kanini cyane katari ijana ku ijana kamurimo kukumva ko hari abandi babikoze kuvuga ati ibyo ari byo byose runaka yaragiye kananjye mbere yarageze none kiba gisigaye iyo umaze kumuha cya gipapuro ntabwo uterera iyo ntabwo wicecekera uramamara umubwira uti ari kuribuka ko uzagera kuri izi tariki izi n'izi ati yego ukamubwira uti uzi ko ugomba gutegura ibi n'ibi n'ibi uti yego se viza yawe urayifite yego se pasiporo yawe uzahana ibitse ibyo byose nyine ukagenda umuba hafi umuba hafi ariko iyo utereye iyo hari igihe nawe ka gace nyine ko k'icyizere gike kamuganza kaba atarishe wa mugani abantu banza ni igipapuro gusa cyanditseho amagambo ni nomero bingi bizamarira iki so icyo ukora rero ni ukumuba hafi ugakomeza kumuvugisha akabona ko nawe ubyitayeho yabonye kubyitayeho aravuga ati uzi ko ntari ngenyine muri rwa rugendo cya kizere rero kikaza akumva akomeye muri bakumva nta kibazo yesu urakoze cyane kugana ku musozo ubwo nakubaza ikindi ababagana cyangwa abakiriya banyu muri rusange icyo wababwira cyangwa icyo wabisabira n'iki rusange ushobora kuba kugemura kandi cyangwa avuze ati bari abantu nzabagana ikintu cya mbere ni uko biroroshye kandi ikintu naho biroroshye muri rusange noneho iyo bibayeho na omoda byoroha kurushaho ubwo ni nk'aho siroga bavuga ngo biroroshye kandi birizewe ikintu cya mbere ni uko aho uri hose twahamusanga kandi twaguha icyo ushaka tuvuga ushobora kuba udafite umwanya wo kuza mu mujyi ufite akazi kenshi tugusangisha ibyo ushaka aho uri tuvuge ushobora kuba hari wenda udashaka kujyayo muri china ariko ushaka gutumiza ibintu turabigufasha nabyo ibintu byose na hamwe natwe hamwe na umoja nta kure kandi biroroshye batinyuke rero batinyuke batugane tubafashe kandi natwe icyiza kirimo ni uko tuba dufite impungenge ni ukuvuga ngo niba tuguhaye serivisi mbere y'uko ugera ku musozo tuba dufite impungenge kurushaho n'umukiriya tuba dufite impungenge twabateye ko ubu yibutse kugenda ese ubu arabyuka bazagenda ejo ese ubu viza ye igeze natwe ni ukuvuga ngo niba viza ugomba kubona saa cyenda bikagera itaraza ni ukuvuga ngo twe tuba dufite puresha kurusha iyo umukiriya afite wenda ikindi kibazo nakibariza sikoviya hari icyo mugenzi wanjye agarutseho bw'urugero baganira umuntu w'ejo wari wagiye ahandi ukabaho gutyo indege ikamusiga nk'umukiriya wabagannye iyo ahuye n'icyo kibazo wenda indege ikamusiga kuvuga uburangare mwe akazi kanyu aragakoze ariko wenda agakiriwe gusa agakiriwe nk'iminota 20 indege iramusize cyangwa iramusize muri rusange iyo agarutse hari icyo bimufasha iyo agarutse tubanza tukamubaza koko hari igihe umukiriya aba atemera n'amakosa yakoze yego ariko iyo yemeye amakosa dushobora kureba ayandi matariki ashoboka iyo yahindurirwaho yatike ntandi mafaranga yishyuye birashoboka biterwa n'amategeko agenga tike yo kuko amatike aba afite amategeko ayagenga hari izihindurwa for free hari izihindurwa batanze amafaranga byose urabimusobanurira kandi mbere y'uko uhereza umukiriya tike abantu bose ntabwo basobanukirwa kimwe urabanza ukamusobanurira nimba aje ashaka itike uramusobanurira ukamubwira uti iyi tike kuko abenshi abacuruzi benshi baba bashaka amatike ya make kandi itike za make ziba ari promotion rero haba harimo cyagezi myinshi cyane haba harimo risk ariko urabanza ukabimusobanurira mbere y'uko umuhereza yatike mbere y'uko umukatira yatike urabanza ukamusobanurira ukamubwira uti iyi tike nubwo igura aya ngayo ariko amategeko ayigenga ngayo indege nigusiga ntuzasubizwa
indege ni gusiga itike yawe ntihindurwa byose aka we agafata itike azi risk zirimo so icyo gihe rero umukiriya huye n'ikibazo wende indege ikamusiga ejo yuko wende yagize ikibazo akaba yatinze kandi wenda ntawe ntabikumenyesha kirikare abikumenyesheje kirikare hari cyo wamufasha ariko atabikumenyesheje araza ukamusobanurira ukamwereka byose akavuga ati nta kibazo mukareba amatariki ashoboka niwa mucyagingwaho amadorari makeya cyangwa se uwe bitewe na gahunda afite ashoko afite gahunda yihuta akavuga ati ibirimo byose nta kibazo mu bimpereza ngenge ngo biterwa n'umukiriya uko byifuza ya biterwa n'umukiriya gusa ikiza nuko wenda we abayemera ati na makosa yange yera makosa yacu natwe turabyirengera uko bishobora kubaho ari giyewe umuhaye service mbi nta musobanuri icyo gihe nanye ndabyirengera ya bimbarwa aha ngaha dusoza ikiganiro cyacu Scovia turasaba kugira ngo tubwire ese mu byukuri kukijyanye n'umukiriya muri izimera z'umwaka mu bijyanye no kumugabanyirizwa cyangwa se n'icyo mwateganyije umukiriya wanyu imyaka 8 ni myinshi cyane kugira ngo iyi service ikorwa kandi mukora neza cyane noneho uyu mwaka turimo dusoza ni igiki murimo muteganyiriza umukiriya wanyu ngo ni promotion udusha ntabwo tubizi ko ari promotion wasanga atari na promotion ariko wenda hari ikindi promotion udusha ukora mu mera z'umwaka abantu bakaba ari benshi ariko ngaho kwamamaza nyine gukora mu mera z'umwaka icyo twaregabanyije uretse nibyo na vision tugiye kugeramo 2020 buriya wasanga bafite vision nshyashya so ibi ngibi wenda ni marketing ni nushinzwe kumenyekanisha ibikorwa byawe wenda ninagira hashaka kumugarira mugana dusoza wenda icyo naheraho nuko twe ntago dutegereza impera z'umwaka biterwa tugenda tugenera abantu bitewe n'ishuri bamaze kujyana natwe cyangwa gukorana natwe tugenda tubagenda tukabona ibimaze kujyana natwe ishuri eshanu tukagushakira itike y'ubuntu ubwo tuba tuzi ngo hari n'itike wenda ya promotion tukaguha amatora tuyatiye utubayeho tugufitiye itike wenda tukaguha itike ya Dubai se China bitewe n'ishuri umaze kujyana natwe naho kujyanye n'umwaka byo nkuko Fiona yari abivuze twinjira muri vizio ya Venveni ntabwo twabura agashya ariko ako ntagashya seke wenda gapfundikiye tuba dufite abakiriya bacu umuntu ushobora gukorana natwe muri uku kwezi umuntu urimo kutwumva akaba ashaka kugenda muri uku kwezi afite ashobora gutungurwa ajya kubera ibyiza udatuma ashaka urugendo rwihuse ajya kuba igihumure bitewe n'ibintu asanze muri ofisi ashobora kuza akabona tike ya make cyane ku buryo atatekerezaga tikibisa nk'aho ariya bisi yo kuva Nyabugogo ugera nka Kimironko reka tubashimire amasaha yagiye tubashimire dusoza n'ikiganiro tubishimira kuba mwitabira ikigo kiganiro kandi tubifuriza gukomeza kunoza serivisi mutanga twakora turi kumwe nabo muri Umoja Travel Agency Company Limited bakaba nyine bacuruza ibyanya amatsindege ikiganiro cya The True Service katubashimire wimwe katwatangira kuva isa tatu kugeza magingo angaya ukomeze kurugirwa na gahunda za Isango Star TV.